Murakoze kwitabira ikiganiro ngira ngo nibyo koko match ya mbere twarayitsinze ibitego bitatu ku busa turi hanze navuga ko yari resulta nziza performance nziza nyuma y'igihe kinini cyane tutabona intsinzi ngira ngo rero turangije umwitozo wacu wa nyuma gutegura match yo kwishyura twebwe nka ekipe twebwe nk'abakinnyi turabizi ko akazi karacyakomeye nubwo wenda abantu benshi muri rusange mu mitwe yabo mu bitekerezo bumva ko match yarangiye ariko mu by'ukuri twebwe ni match tugishyizeho ibitekerezo byacu byose turacyayifata nk'aho ari umukino ukomeye kuko twemera ko byose bishoboka ni minota 90 iba iduhishiye byinshi rero navuga ko twiteguye neza ntabwo twigeze dusiba imyitozo kandi abakinnyi buri munsi turabategura uburyo batagomba kumva ko byarangiye ahubwo akazi ariko gatangiye ko akenshi itsinze ubushyize abantu muri pozisiyo yo guhora bumva ko ugomba gutsinda nibyo niyo mpamvu rero natwe tubashishikariza ko nibyo ntabwo twifuza match ya 0-0 match ya 1-1 turashaka none gutsindira mu rugo kugira ngo dushimangire ko twatsindiye no hanze nyamara rero qualification nziza tuzayibonera mu rugo ntabwo turayibona turayifuza ku munsi w'ejo kandi uko twiteguye uko abakinnyi bameze muri camp ngira ngo biratanga icyizere ngira ngo umuntu yatiriza ku munsi w'ejo ariko muri macye navuga ko twiteguye neza nta mvune dufite abakinnyi bose bameze neza ndetse nabo twe twarasizane kigali twarongeye tubagarura muri camp ubu ekipe yose iruzuye muri macye rero ngira ngo nibyo navuga ku mukino w'ejo turiteguye kandi tuzakina nk'aho ariyo match yacu ya finale nk'aho tutigeze tunakina match ya mbere muri macye rero navuga murakoze coach umukino wa mbere nawukinnye mudafite amakuru uwo muntu avuga ko Seychelles irakina gute navuga ko ni umukino ugamije iki mu kuwutegura cyane cyane ko ari imikino Cameroon na Mozambique mu minsi iri imbere Seychelles ntabwo twari tubifiteho amakuru kuko byari bigoye ngira ngo no minota 15 byaragaragaye kuko ntabwo twari tuzi adversaire uko ateye uko akina ibyo ashaka kugeraho niyo mpamvu ngira ngo twabaye nk'aho dutinda kwinjira mu mukino ariko nyuma yaho twaje kubyinjiramo neza kugera match irangiye so dufite amakuru ahagije abakinnyi bafite amakuru ahagije kuko amasura y'aba adversaire acyagaruka mu maso kenshi baracyababona uko bameze uko biruka imbaraga zabo amayeri yabo ngira ngo rero twite ibyo byose twarabyiteguye ariko nanone ntabwo aribwo twarebyeho cyane kuko twe turashaka hari zita dushaka mu rugo imbere y'abafana bacu rero nicyo kituraje inshingano kugira ngo dutsinde yaba bibiri yaba bitatu ariko cyangwa tugatsinda ngira ngo turizera ko ariko bizatugendekera ariko nanone biradusaba ko tugomba kubikorera biradusaba ko tugomba kuguma turi hamwe dushyize hamwe kandi nta kunegurije na gatoya turabona mu kiganiro n'abanyamakuru cya nyuma mbere y'umukino wa Mozambique na kapiteni wungirije Tuyisenge Jacques bivuga ko mukuru ahari adahari bitewe n'ikibazo cy'ibyangombwa byari byabaye habura amasaha abiri ngo match ibe arenze ibye bigeze he kuri Niyonzima twakwitega ko ku munsi w'ejo byashoboka ko twamubona ese niba atabonetse ikibazo cy'ubundi mu by'ukuri cyo ni ikihe azagaruka yangira ngo nabanze nayatangira gukosora kuko ntabwo ari kapiteni wungirije bose ni abakapiteni so ako wenda kakumvikana neza biterwa n'uwambaye uwo munsi igitambaro ariko bose ni abakapiteni kuko iyo umaze kwambara igitambaro ntabwo ucyambara nk'uwundi ucyambara nk'ufite izo nshingano kuri uwo mwanya so ngira ngo bivuga ko hari umunsi twabona Niyonzima na Tuyisenge bombi bari mu kibuga Tuyisenge bicyambaye sinabwo bwa mbere baba bakinanye ngira ngo rero nababonye ntabwo byaba ari ikintu gishyashya burasari nta burya burasari ni ikintu wambara ariko ntabwo gituma undi muntu ntabwo kikongera imbaraga ntabwo kikongera ubwenge so bakinanye ni byiza wayambara ni byiza utayambaye nabyo kandi ni akazi kabo kandi bagakora neza buri wese yubaha undi mu rwego rwe ngira ngo ibya haruna byo ntabwo nabivugaho cyane kuko birasa nk'aho bitaratungana ariko ubu ngubu nanone afite appointment nanone kuri immigration ngira ngo twategereze icyo immigration iri buhitemo ntabwo ndi bubyinjiremo cyane wenda byinshi mwarabyumvishe bagenzi banyu barabibabwiye turi hariya ngira ngo rero ntabwo biracyari mu nzira ntabwo birarangira gusa isaha n'isaha byarangira twese turacyategereje nabyo reka dufate ibibazo nka bibiri kuri kapiteni Jacques ariko nkubwiye ko dusoza n'umutoza harabura
minsi mike n'ubundi kugira ngo dukine champ qualifiers turimo turakina match retour urimo uravuga uti byanashoboka ko batwishyura ariko ikipe yatsingiye bitatu hanze byanze bikunze ku confidence biri ku rwego rwo hejuru umunsi w'ejo dushobora kubona impinduka mu bakinnyi bakinnye match ale wenda tugatangira gutegura na champ qualifiers ese bimeze gute kuri squad ishobora kuzakoreshwa ku munsi w'ejo ya ngira ngo impamvu hariho match ale na return kubera ko ntabwo bikarifya kuri match imwe ngira ngo iyo mpamvu dufite nanone match ejo so biragoye kugira ngo uhindure ekipe itsinda kandi utegure irushanwa mu rindi so kuri njyewe ntabwo nayifashe nko ari match yo guteguriramo ibindi ni match none tuzafata tuzashyiramo imbaraga zacu zose tuzashyiramo ekipe n'ubundi ishaka gutsinda then nitugira amahirwe minota 45 tukaba twamaze gushimangira qualification yacu then cyo gihe natangira gutekereza ku mikino iri imbere ariko kuri aka kanya ntabwo nakubwira ngo ndatekereza kuri cyane kandi n'ibindi bitararangira imyitozo imeze neza kuko ku ruhande twese tumeze neza nta ufite imvune n'uduhari dutoya gusa kwa contact ziba zabaye imyitozo ariko si cyane ku buryo byabuze umuntu gukina urebye umwuka ni mwiza tu intego dufite ni imwe navuga ko nta kibazo gihari kugeza ubu ngubu navuga yuko ikintu tugomba kujya turusha abandi iyo turi mu rugo n'abo bafana urumva abafana iyo bahari ni abantu batwongera imbaraga baradusunika mu kibuga njye nababwira yuko baza kudushyigikira nkatwe nk'abakinnyi nziko tutazabatenguha tuzabaha ibyishimo Kisenge mu mukino ubanza abantu bose bakurikiye umukino ubanza barabibonye ko umukinnyi uhengamira cyane ku ruhande rw'iburyo ku buryo kenshi bugaragaza amasanzu yo kurusha uko waboneka muri boxing nk'uko byari bisanzwe bimera ntabwo ari ubwa mbere ukeneye na Kageri muri Aziya nyumaranye imyaka myinshi wowe ku giti cyawe ni he hakorohera ni he hakuryohera gukina aho wiyumva uriya neza kurusha ahandi haba kuri nimero 9 muri box cyangwa gukina ku ruhande icyo navuga buriya umukinnyi mwiza ntabwo ari ureba ahantu hamwe aho agomba gukina kuko umukinnyi mwiza nuhereza umutoza option zitandukanye akaba yagushyira imbere akaba yagushyira ku ruhande kuri njyewe ari muri equipe nationale nkunda kwakina muri club nkunda gukina kuri attack njye numva yuko nkanjye nk'umukinnyi option yose umutoza yafata kuri njyewe aho yakwifuza kunshyira nakina neza nk'uko hagomba gukina wambaye icyo gitambaro cya kapiteni nka kapiteni w'Amavubi mudafite niyo nzima mu kibuga hari icyo birimo byica muri iyi minsi nibyo haruna n'umukinnyi ufite experience numva yuko iyo ngiye mu kibuga ari njye kapiteni inshingano baba bazimpaye ariko na kenshi haruna tuganira buri gihe niyo yaba adahari turaganira muri seshe twari kumwe ni umuntu watwaye hafi yatugira inama cyane kuri uriya mukino yaba muri mita yaba muri mu kibuga harawumvaga guhamagara ari mu kibuga urumva n'umukinnyi ufite experience numva yuko iyo mfite izo nshingano nawe ahari akomeza kunyongerera experience afite kundusha ariko nange izo nshingano mba nzi ko ngomba kuzikora neza nk'uko bikwiye Thank you.